Niga hunda ya muzika na Eric Crespo dufite isomo tugiye kubageza ho uyu munsi rerukana twamaze kwiga isomo rya do iryo nota twari twabonye ndizera ko mukiryibuka ubu rero twari tugiye kurebera hamwe uburyo inota rya so rikora niryo tugiye abantu bashobora kwibaza ngo mbese kuki wise wimukira ku inota rya sol kandi tuzi ko amanota agenda akurikiranye do re mi fa sol kugera kuri si ariko impamvu nabihisemo gutya ndashaka kugira ngo amanota uko ngenda nyabereka tuzajya dukora amanota atatu byibuze tube twakuramo melody niyo mpamvu nashatse kugira ngo duhite tujya ku inota rya sol nkuko bitabujije ko na re tuzayibona ariko nashatse kugira ngo duhite twiga ni nota rya sol kugira ngo rizahite rikorana na do nabanza nari bibutsa inota rya do twarebeye hamwe ko barifata uku nguku ukavuza inota rya sol niryo tugezeho kugira ngo turirebere hamwe uburyo barifata birashoboka ko ushobora gukoresha n'uru rutoki izi eshatu zibanza ariko biterwa n'intoki z'umuntu uburyo zihuta ariko ibiba byiza no gukoresha izi ntoki nibyo bigaragara neza ufata umurya wa gatanu kugira bikorohere neza n'umurya wa gatandatu urutoki rwa kabiri rufashe umurya wa gatanu urutoki rwa gatatu rufashe umurya wa gatandatu aka katoki kagahera niko karibuze kagafata uyu murya wa mbere muri kaze ya gatatu ndakeka buri wese arimo kureba neza uburyo iri nota turifashe noneho turavuza imirya yose uko yakabaye iri ni nota rya so nawe ushobora kuba wabigerageza ukareba uburyo biri bugendera inota rya so n'umurya wa gatanu n'umurya wa gatandatu tugafata n'umurya wa mbere urutoki rwa kabiri ruri muri kaze ya kabiri urutoki rukurikira ruri muri kaze ya gatatu n'urutoki rw'agahera ruri muri kaze ya mbere rufashe umurya wa mbere noneho tukamanura buhoro buhoro kugira ngo twumve uko inota ryacu ririmo kuvuga tumaze kurifata urarikura kugira ngo wongere ugerageze urebe ko ukirimo kuryibuka bakaryita sol karikura kongera ukarifata iryo nota rya sol noneho muri ya majwi tumaze kubona hagati ya do na so nkuko twabibonye do twabonye ko ari umurya wa kabiri umurya wa kane n'umurya wa gatanu tubona ko so ari umurya wa gatanu na gatandatu na rimwe noneho tugiye kuyavanga aya manota uko ari abiri twumve icyava mu byibuze turahera kuri do thank you.
ahambibutse yuko turagenda dukora ta enye byibuze reka dusubiremo kugira ngo nawe ube wabigerageza ni do so ariko nawe urimo kugerageza kuba wabikora kugira ngo umve uko birimo kuvuga ndagushimiye wowe wakomeje gukurikirana iri somo ry'uyu munsi nizera ko tuzakomeza kubana no mu masomo azagenda za mu minsi izaza cyo nkwibutsa no gukora comment ugakora subscribe ubundi tuzasubira uta ciao.